gushakwa n'umugabo ufite amafaranga uruko havutse ikibazo agahita atanya kunyurira ngo wibagiwe aho nagukuye ariko wa muntu mwashakanye amafaranga mwahuriye mu bukene naha azabona hera kubwira naha azabona kuko umusanze n'ubundi ntacyo afite murabishakana ariko ngiye niba musanze yafite uzansuzugura uruko havutse ikibazo ujye unyibutse cyakira oya nshobora kutagenda uwo munsi ariko nabwo buri munsi uko dushwanye uzajya uhita umurira ati icyo kintu sasa nakubwira ese ngo zubakiye ku mafaranga urwo rwo rurakomeye yes mbanje kwasuzera bo bakunzi ba Berk TV reka mbifuriza amahoro ndetse n'ibyishimo reka mbanze mabwire ngo uwiteka akomeze kugendana namwe ngiye tubana mu kiganiro nitwa Aston ndetse na mugenzi wanjye witwa Teta ntabwo bisanzwe nk'uko nabibabwiye nababwiye ko kuwa kane muzarazaho ikiganiro kandi mukakireba uyu rero yitwa Teta numwe mu bantu muri sinema nyarwanda bari bamuzi agera haraparika turaza kumuha ikaze kuri Berk TV nk'umuntu tugiye kujya tubana buri munsi kandi tukabana mu biganiro biri love story ikiganiro cyacu rero munakizi ni love story ni inkuru z'urukundo mbese ni inkuru navuga ko bamwe muri twebwe tuba tuzikeneye kumva byinshi mu rukundo tuba dukeneye kumenya byinshi mu rukundo kugira ngo tubashe reka tugwikaze Teta okay murakoze namahoro aya namahoro reba muri kamera winde urandeba se giye ndi sheri oya umeze mo urabona ibintu uzabishobora kubishobora gusa urabona ibi bintu biri buvemo ah ahira biravamo akote kuse ndagize isonerega nabonye shere ari he wabonye shere duhi nkuru rero mperutse kubona ikiganiro cyawe kuri Solo TV uvuga ngo wabitaga depresi bayimaze bande sheri yitwa nde badahita bamutwara ni Teta rero ni mu kiganiro love ni kiganiro mbese mwabantu mwereke mbabwire ibintu bizajya bibera muri iki kiganiro nagahoma munwa n'agatendo ejo bundi wabakoze ikiganiro kuri Solo TV ewana mbona wari ukeye ishumi ufite sheri koko ndamufite sibyo se ufite sheri teye sheri wese yaguhaye oya kuki ushaka ko nyikubwira ko se ko dukorana wakimbwi tazamurangira abandi abandi bakize abakobwa gize ngo uravuze ngo ari abantu bari mu Faransa rero abantu mukomeje gukurikirana n'indirimbo yitwa Tatu ni indirimbo y'urukundo cyane iri nabonye indirimbo yitwa Tatu iri gushimisha abakobwa bose bafite ku mutima Tatu ya Tatu ni abonye ariyo ndirimbo ifite challenge nyinshi hano mu gihugu cy'u Rwanda challenges ibyuki gusa aho umva mu tipe witwa kanche check kumva yakoze umuti ribibanga yes reka dutangire rero ikiganiro cyacu cya love ni ikiganiro cy'urukundo mw'abantu mwe abantu benshi bafite ama depression muri iki gihe kandi benshi ndi depression z'urukundo yego ya no yarayifite ariko yarashize Teta wari ufite depression y'urukundo yarashize yashiriye nabonye shere kose shere baba ushere umubonye nyuma y'iminsi uko ikiganiro gitambuka ahubwo naraye mubonye iryo joro ya sha nise taza uzamugurira kantu nyine yarago kwikiye kuri Solo TV guhesheje umugore igwesheje umugabo wenda niwe iwese kandi waravuze ko wagwa manka yemeye ibyo namusabaga rahir bwa buko bwapfuye ugiye kubusubukura akashe wararugushije ni ukuntu bupfuye bwawe bwapfuye Datuma ahubwo rero nawe yivumbura akabyica ku munota wanyu. Irahira. Aba ufite inyatsi jumi yanyu. Aba ufite inyatsi y'urukundo. Eh. Teta, ni iki wabwira abantu ku ijambo ry'urukundo rero sasa? Urukundo nanone. Sinabwira ni nk'iki. Shamurugemo neza tu.
Nanje narugiyemo. Oh, impamvu ubona abantu barwara depression y'urukundo cyangwa se abantu bishe ushaka gusanga bafite ama depression y'urukundo. Oh, nicyo kintu twaziye hano kuri Berk TV. Abantu benshi bafite ibibazo mu rukundo. Mwabantu reka nje mbanze mvuga wenda tetraza kuvuga ibyo. Keshi mu bintu tubona, mu bintu tubona keshi. Abantu bari kuvuga ngo nta rukundo rukibaho. Ese kuko nta rukundo rukibaho? Shana ruko. Uri seri? Nta rukundo rukibaho. Uragendera kuki ko nta rukundo rukibaho mu bantu? Uzi kera nyine abatubanjirije bagiraga urukundo ariko muri iyi minsi umuntu ari kugukunda afite imibare ari kugukunda akukurikiye ibyo utunze n'ibindi nubwo rero urwo nagara urukundo mu buhe buryo nyirimo no gukurikira ibyo utunze gute se umubiri si ibyo ntunze oye uzi se ushobora kunkunda uko mfite amafaranga cyangwa ngakunda kuko ufite amafaranga ariko kera umuntu nakukirana bo barana babyita kurambagiza bajyaga kurambagiriza ariko bikarangira bakundanye ariko ubu ngubu noneho muri ihurira bikaba ikibazo guteza nta urukundo rukibaho ariko se urukundo kandi uvuze ko wabonye sheri umukunzi guturuka ku rukundo rutagibaho nyine namubonye ariko simbyizeye neza uko ukuntu yaje nabonye biteye ubwo kiyagatera yaisaza kokanye nicyo kintu kuri njye bafite ko mbibona ya mfite ko mbibona abantu mudukurikiranye nicyo kintu ubona mu ikintu gituma abantu batandukana kandi bakagombye kubana nk'abantu keshi baba mu ngo zabo ikintu wabona bakunda gutandukaniraho ni nk'iki no kutabwizanya kuri kutabwizanya kuri gute se nyine hari igihe ubana umuntu ariko mubanye nkaho ari ugucengacengana na kuri kurimo mutaganira ngo umenye ngo nanze ikimunzi iki tukabana nyine ku mibare tutabwizanya ukuri ngo tuganire kandi urukundo ni ukuganira ubwo rero urumva nago twabana tutaganira ngo urugo rwacu rukomere urugo rwacu rukomere ndashaka noneho abantu badukurikirana keshi mu rukundo mw'abantu umwe uko teta abivuze ibintu byinshi mu rukundo nge nakishimiye ko abantu babiri bubatse bashobora kubana mu buzima bwabo bashobora kubaho bakundana mu buzima bwabo hano hari umuntu uri kudusetsa nibyo nabwira abantu nakishimiye ko abantu babiri babana mu nzu mw'abantu urukundo ni ikintu gikomeye urukundo ni ikintu hariho abantu baba bumva ko urukundo je nakifuza ko umuntu yakunda undi ntibahararane ahubwo bagakundana paka pana gaharara nibyo tutavuze ngo abantu babiri bashwana ntago baba bice ngo baganire mwabagabo mwe namwe mwabagore mwe reka mbabwize ukuri niba ubana n'umugore wawe usika ari umugore wawe fata umwanya muganire sibyo iki kigano love love twagikizeho kugira ngo basi hari n'umuntu ushobora kuba yumva afite icyo kibazo sibyo byumvuga se ukuri se teta ya nukuri ndashaka none wowe nk'umukobwa ikintu uzi ku rukundo gituma umugore n'umugabo mu rugo batabana ngo bumve ko babana bagakomera cyangwa umuhungu n'umukobwa bakundana batajya bashobora kuba bakomezanya urukundo rwabo paka bashakanye ni nk'iki bashakanye kuba nakundana nawe teta urukundo rugakomera ntabyo kuvuga ngo nicaye nguraje nzarindira teta azateke mu rugo bigende uko reka tubigirane nk'umugore n'umugabo hari abagabo bafite imyemerere ko umugore ari ugomba guteka mu rugo akava mu kazi akaza agateka umugabo yiriwe mu rugo sibyo iyo myemerere ntago ariyo nicyo kintu ubona gikenewe mu rukundo gikenewe mu rukundo umuntu ashobora gukosora kandi kigakosoka nk'ako kantu none se mbaye ndi umugore mfite akazi nako ufite wakanga guteka kugira ngo mve mu kazi nze neke wiriwe mu rugo nabwo wabikora nge nabikora ariko hari abagabo nkabo batabikora noneho turashaka kutubwira ikibazo kiba kiri he nyine ikibazo hano kiba kiri ese mwabagore mubifata gute aha ni ikibazo kiba kiri ngiye nabikubwiye nuko muba muticaye ngo muganire erega ibintu byose ni ubwumvikane no kuganira iyo waganiriye n'umuntu umenya ibyo atekereza
nibyo yanga nibyo akunda ariko nago wabana n'umuntu mutaganira ngo uzamenye iki murimo ikintu cy'ambere n'ukwizerana mukaganira nk'abantu babana mu nzu ko nago numva impamvu urarana n'umuntu mutabwizanya ukuri mutanaganira ngo ibyo bintu mugire ngo hari igihe bifite no nicyo kintu gituma wenda nkawe ikintu ushobora kuba wenda wabona gituma mu rugo abantu batabasha kuganira mugore n'umugabo batabasha kuganira ni nk'iki batabasha kuganira kuburyo umugabo ashobora kuva mu kazi akicara mu rugo akabasha kugira uko ashobora kuganira n'iki n'umugore wiwe cyangwa se umugore wiwe ashobora kuva mu akugusa keshi usanga ari abagabo babikora hago nabagora rishyashya ariko abakobwa abagore abagabo n'abasore icyo kintu baragikunda nicyo kintu gituma umugore adashobora kwicara n'umugabo ngo baganire none se sto umugabo azatasa 9 z'ijoro umutegereze aza gutuka agira ute icyo giye muzaganira ute yaje atinze yageretse kugutuka kugukubita ese usanze umugabo yaravuye mu kazi avuye mu kazi birumvikana ariko se umuntu uvuye mu kazi aza gukubita aha komeza ese bundi sa kazi umuntu akora akageza saa 9 guhera mu gitondo kugira saa 9 natahe kazi karahari nkakahe abantu barara bakora amashanyarazi byo birumvikana ukora amashanyarazi abashoferi uko twaba tuyijyana abamotari abantu bo muri biro abanyamakuru eh ibyo reka tubyemere ukavuyemo kukavamo ako se nanone biratandukanye ubusenzananirwa kumva ko ufite ifuke yabye wase waruze kifuke hari uduprofete ko mukanwa tuzimiza ifuke utakazi ararya orbit wapi ararya orbit ikindi kibazo gihari mu misi abantu bari gushakana mwakumva mu kimure kimwe kumva baratandukanye ububona byatewe n'iki teta ngiye kugita cyangwa reka wenda mifu abantu wenda mudukurikiranye mpamwe muraza kuduha impamvu zanyu muri comment ntekereza ko hari impande ebyiri hari ubwo umukobwa aba yarakurikiranye imitungo y'umugabo hari ubwo umugabo aba yarakurikiranye imitungo y'umukobwa hagati aho nta rukundo rurimo muri ibyo bintu bibiri ntekereza ko nugenda ukurikiranye ibintu ku muntu bizi neza kukeneye kubaka ntabwo uzaba ushaka kubaka ahubwo uzaba ushaka gusenyera na wabo ndi bashakaga kubaka umutesha umwanya w'ubusa yego aba bantu bashaka ingo ugasanga bagiye mu murenge n'uko kwezi gushize baratandukanye ugasanga mu gutandukana kwabo harimo umwe ufite inyungu harimo undi ufite igihombo keshi ibi bintu biri kuba kubana b'abakobwa abana b'abakobwa bari gushakana n'abahungu hari abahungu hano muri mujyi bigize insore se badashaka gukora bo bari gushaka abagore ngo bafite amafaranga gusa nta kindi mu gitondo babyuka bakora sibyo aho yakaje nk'ano ngo tumuhe akazi yajya hara kuri Solo TV bamuhe akazi yaze kuri Beriki bamuhe akazi avuga ati reka nkore aze yake babose akazi avuga ati mumpereze nkore ntabwo bishoboka ahubwo arindiriye ko we ngo nayo udategereje umudiaspora ategereje umugore hano mu Rwanda ngo umupfakazi batandukanye n'iki n'umugabo we azamutunga ngafite amafaranga abanwe rero mwabadamu nubwo n'uwo muhungu nawe adashaka gukura amaboko mu mufuka ngo akore mubanze muperereze muri abantu tugiye gushakana nabo ni bande sibyo ese umuntu imana yakugeneye ni wewe ngiye ku bwanje nawe uraza kuvuga uko ubyumva ngenekereza ko hagati aho impamvu ingo zidakomeye ari nabyo mbwira abagabo wimenyereza umugore wawe amafaranga ya buri munsi cyangwa umukunzi wawe ya buri munsi kuko icyo uri kumumenyereza naramuka kibuze ejo ejo naramuka kibuze azagenda gusa none hari n'abagore badashima n'abagabo badashima ntago ni impande zombi zose zidashima nubwo wa mukorere bya mirenge adashobora gushima cyane ariko ikintu nababwiza ukuri reka mbabwiza ukuri mu buzima icara wige ku ijambo urukundo mwabantu nujye gutinyuka ukabwira umuntu ngo ndagukunda ukarahira indahiro ukavuga ati mana ninda mukamwanze bizagenduka nge njya asaba imana ibyo murahire zaje bikora ibyo murahirira zaje bikora ukemerera umuntu ati ndagukunda uwo muri umutesheje umwanya harundi muntu yari afite ufite gahunda utesheje umwanya wiwe
nje nuko mbyumva ni hagati y'ubushobozi ariko ntekereza ko abantu babiri bakundana ubona bakundana barafatanye yeah niba nkize ngiye teta ubize uko nkize tujye gukunda ahubwo reka tufatanye mu bushobozi na uzamuke dushakane ibi bintu bashyizeho byo byo gushakana mu kazagabana ibyo mwashakanye ni sawa hari abantu benshi bahise bacika intege wowe sinzi kubyumva bwira abanyarwanda kubyumva nge nuko ngo ko mbyumva urukundo nica aba bantu baba barashakanye bamara ukwezi kumwe bagatandukana ni hagira umuntu umbwira ngo nuko gahunda zo mu rugo ataba yazubahirije ntabwo icyo cyatandukanye abantu niba umugabo adashoboye icyo cyo wikivuga ibyaho ngo biri mu bintu bituma ntabwo icyo kintu gishobora gutandukanya abantu reka manze nkubwire teta niba mfite ikibazo tubigira ikibazo cyo mu buri niba ngifite ntazi wenda kwita ku mugore wanjye abizi ko nawe ntabyize tugomba kumvikana nkajya kwivuza ariko ifata gahunda ko tujye gucinya umukunzi wawe oya nibyo nakubwiye kare navuga ati ikintu gisenye ngo kenshi nuko muba mutaganiriye n'ese niba ufite icyo kibazo tukaba tutakiganiriye ngambona nacyo uri kubikoraho nsagenda kuko nago uzaba ushaka ko tubiganira ngo tubifatire umwanzuro ese nugenda n'abantu ugasanga ni kameze nsajya handi cyambire urumva uzaho rusasibiriza hano hose wabikora wenda uwo nshobora kumujya wowe tukaganira akabikora ariko se niba wa wundi nataye adashaka ko tuganira kuri icyo kintu urumva tuzaba hari n'abagabo bagira imijinya y'umugore amubwiye ngo ese urabona nzaguma mu rugo nge ntameze nkishima nk'abandi bagore akarakaraga kubita umugore bibaho cyane yakumva ko ikibazo akwiye ngo icere bagikemure ahubwo ari ingumi ingumi zigakora ariko hari ikintu abantu batazi kuburongoye umugore ntabwo bivuze yuko ugiye kumugira nk'iki se nk'itungo zirika mu rugo hari abantu bameze uko hari abameze uko rero umugabo wese uzi yuko ameze uko yikosore yongere yikosore kuko ni hahandi uwo mugore nabora umwanya wo kuva mu rugo azahavavuye uko aramuziritse abonye umwanya rero wo kuhava agenda agiye yes azahava havuye birumvikana ariko se teta reka tuwenda tugire sibyo twebwe reka giye nawe wenda ese teta ababyeyi bo nta ruhare bagiramo rwo gusenya ingo z'abana babo runini cyane icyo kintu tuzakigarukaho suyu munsi mwababyeyi mwe mushake ukuntu mwubaka ingo z'abana banyu kuko namwe mufite uruhare mu gusenya ingo z'abana banyu murimo murajya mu matwi y'abakobwa banyu n'abahungu banyu aho wakaretse ngo umuhungu nawe yiyubakire cyangwa umukobwa yubake ugashaka kumusenyera urugo rwe yego kandi kumusenyera urugo rwe ngo ushaka umwana kwa kanaka ngo nimubakire ubwo bukire rero gushaka tete hari abantu wenda ubwo bukire uri gushaka muri wa muntu ngo ushaka gukundana n'umuntu ngo kubera ubukire icyo kintu ntago arisa cyane ese teta umukene ntago yubaka urugo ngo rukomere ahubwo ni nabo banubaka ahubwo ikintu kibaho ako ndashaka kuduha iyo mpamvu abakene aribo bubaka uzi impamvu iyo uri umukire nk'ubu ndi umukobwa nshobora gushakwa n'umugabo ufite amafaranga uruko havutse ikibazo agahita atangira kunyurira ngo wibagiwe aho nagukuye ariko wa muntu mwashakanye amafaranga mwahuriye mu bukene naho azabona hera kubwira amagambo mabi naho azabona kuko wamusanze n'ubundi ntacyo afite murabishakana ariko ngiye niba nkusanze uyafite uzansuzugura uruko havutse ikibazo ujye unyibutsa cya kintu kandi hari abantu batihangana nkanjye sinabyihanganira wahita ugenda oya nshobora kutagenda uwo munsi ariko ntabwo buri munsi buri uko dushwanye uzajya uhita unyurira ati wibagiwe icyo kintu sasa nakubwiraga ese ingo zubakiye ku mafaranga urwo rugo rurakomera niyo mpamvu ziri gusenyuka niyo mpamvu ziri gusenyuka ugasanga ariko ntabwo nge narenganya abana b'abakobwa bararengana n'ababyeyi babo reka tubigire wenda nge stone nshobora kuba ndi umukene sibyo ndi umukene ndabyumva ndi gushakira amafaranga kuri Berk TV uwo mukobwa arabizi ko ndi kuyashakira yewe yarananyemereye ko tugomba gukundana tukanashakana kandi arabizi ko mukunda koko sibyo ariko mama wamenye akazi nkora yumvise ko kadahembwa n'ibihumbi 300 yumvise ko kadahembwa n'ibihumbi 100 ngahe ahise afata umwanzuro ati ntabwo nshaka gushakana n'uyu muhungu iwabo n'abakene n'abatindi nta kintu bafite
ugasanga rwa rugo wowe urwubakiye kuri mama wawe eh ari cyo kintu ndi kubwira abakobwa mwabantu mwe mwabagabo mwe ni wubakira kuri nyoko mwubahe mama wawe icyo kintu tuzakigarukaho tunakigana kuko nico kintu noneho cyogarije mu miryango ababyeyi bari gushakira ubukire mu bana babo se nkubeye bari gushakira ubukire mu bana babo ngo teta niba ari umukene ngo ntagare gushakane n'umwana w'umubakire afite iki kandi uwo mukene ni buza kubahira kuba mukundiye ka umukene sibyo noneho sasa teta ndacaka nk'ikintu wowe ushobora kubwira abakobwa umukobwa kintu ushobora kubwira abakobwa nk'umukobwa nkawe nararibonye muri bibiri wabonye byinshi wanyuze muri byinshi harimo abana bari gukura bakeneye kumva aya magambo mu kiganiro cyacu love love ndashaka nicye kintu ubona cyakorwa kugira ngo ingo zubakwe n'abantu bakundane byanya byapana uburyarya nge kintu navuga ababyeyi nibareke kwivanga mu ngundo z'abana babo babareke ibintu byo kuvuga ngo kuko ngo umuhungu ari umukire ntagagomba kubana nanjye mu mureka yaramukunze kandi amukunda bizi nibareke rero abana babo bubake kandi ndabizi ko bazubaka ingo urugo rwabo rugakomera ariko mu gihe ukiri kuvuga ngo uriya mwana wo kwa runaka nabatindi nabakene hoya wisenyera umwana mureke ese wa muhu wo mubakira ugasanga aramuzengereje nta rukunda agize n'amahoro ubwo rero ababyeyi bakora ayo makosa bisubireho mwikosore mureka abana banyu bubake kuko niba bikomeje uko sha divorce ziriyongereye kandi uri nta kintu uri kunguka no gusenyera umwana wawe mureke nyine niba yamukunza ari umukene yamukunza abizi se washimishwa nuko nza nigize umukire nta kintu mfite je ugasanga narakubeshya mwababyeyi mwe mureke abana banyu bubake babane nabo bakundanye pana ibintu by'imitungo imitungo rero sasa reka nange mbwira abagabo mwabagabo mwe tubaho ubuzima bwa kigabo ntago tubaho ubuzima bwa kibwa mama we yarakubyaye wakuza ubona papa we na mama we babana hari n'abakuzi babona batabana kubera impamvu runaka reka tureke wenda kwibana no kubabyaye gusa twabagabo nitwe tugomba kwifatira umwanzuro ariko natwe tubanze turi babo tugiye gushaka nibo banyabo ese nibo badukwiye n'ukurikirana ubwiza mwabagabo mu mufite ikibazo uri gukurikirana ubwiza utaye umukobwa ngo ne mubi yateye uko uwo mwiza uri gushaka ntaga gushaka afite ibyo ushaka uwo mwiza uri gushaka nta gukeneye akeneye ibyo utunze cyane niba uzi kukundana n'umukobwa ugakurikirana irarika kwica mu muhanda uranga uri kureba umuntu ugukunda wa mukobwa uzaguhamagara buri munsi nkeneye amafaranga nyene uwo ntaga gukunda buri kibazo cyose akakigutura ntaga gukunda ariko uzarebe wa mukobwa w'umukene n'abakobwa babakire barakunda respect arabo bakobwa gyewe nzibeshi bagiye bakunda abahungu babakene cyane bakemera imiryango yabo ikabanga ariko nyuma baza kwiteza imbere iyo bafatanyije tete ntekereza ko abantu babiri bakundana iyo bashyize hamwe batera imbere ntangingi miri amafaranga bakore bagashyira ara bakanyabarira ayazakurikiye azarihira umwana ishuri azakurikiye ntekereza ko ari cyo cyambere sibyo ariko noneho abagabo namwe tekereza urugo rwawe utekereze umugore wamusize mu rugo yakoze amasuku yatetse yasinzirije umwana yonseje aratwite urindiriye kari buze nimugoroba uratashye ntumuhakanya ko kuruka ngo nabo uje mu gikono kore ya mirimo isigaye tuba bagabo nicyo twaremewe wikumva ngo umugore wa runaka abaye huko wowe re mu rugo rwawe wigendera ku rugo rwa runaka urugo rwa ni ugomba kurwiremera ku giti cyawe nta muntu teta nta mushaka kukuremera urugo ni wowe ugomba kwiremera urugo ni mudashaka kwiremera ingo zanyu urarusenya n'undi rundu zajya mu rusenya ababyeyi namwe mwaretse abana banyu bakubaka katari mwebwe mutari imana uramara gusengera umwana wawe utekereza ko wa mugabo uri kumujyana aho umushyingikirizaho ngo ni umukire ngo kuko muziranye n'imiryango yanyu utekereza ko uwo mwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu uri gushyira muri ya miryango uri gutekereza ko umwana azubaka
azaba kuruga agendeye kuri wowe azuba kuruga agendeye ku gitutu cyawe nyamara yarafite kwihitiramo urugo rwe sibyo storero ara kandi kantu ababyeyi bazi yuko muhatiriza abana banyu kurongora cyakurongorwa yego icyo kintu nagarisaho mukireke mureke muhigihe namara kubona ibyo ashaka byose yabigeze azarongora cyarongorwe kuko kubahatiriza nabyo biri mu bintu biri gutuma haba divorce nyinshi kuko bakubwiye urongore ku ngufu kudakunda umuntu uri kumuhatiriza ngo najye gushaka najye gushaka kandi warabizi kagomba gushaka arabizi hari cyo gikeneye atarabo apfuye kurongora kuko mwamuhatirije atabipanze babye yakukana umukareke bwo buri kwirwa bwira umukobwa ashaka uri muramushakisha ku ngufu nyamara ntago biramujyamo gushaka ntago biramu nurangiza kumushakisha ku ngufu ejo we arakugarukira cyane kuko ntagara afata inshingano zo kuba ntagarazifata ntagara ibintu yari yapanga muri we mwababyeyi muhabana umwanya cyane iki ni kigano tuzatubagezaho buri munsi ndarabizi ko hari abantu bafite ibibazo tuzagaruka no ku kibazo cy'aba diaspora bafite ibibazo bo byinshi abana bakobwa ba diaspora bari guhemukirwa abahungu ba hano n'abakobwa ba hano ndabinginze muhumuke mumenye urukundo ni ijambo urukundo ni ijambo rirerire wowe baguha ubusobanuro bwabwo nturangize kurivuga urukundo na magambo make ariko rifite ijambo rinini nisa nk'irizengurutse twimagine impamvu imana yaturemye katuremamo urukundo katuremamo n'urwango yeah ariko ikinini imana yaturemyemo n'urukundo twese kitatwinuba kitaratwanga kuko tujye twibaza wanze umugore mubana ngateye uku ngo umugore mubana ntakora ibi wanze umugabo mubana ngakora ibi abantu bose ni kimwe ntabwo turi uvuge menshi wenda teta aragira icyo abaseze arababwira ko ngiye cyo nababwira cyo nuko muri mwebwe icara wuba ku rugo rwawe ntawe uzakubakira yeah. Icarure mu rukundo rwawe ntawe uzarukuremera icarure urebe ugukwiriye my friend icara uvuge ngo uyu ni wo nkwiriye reka mu rukundo nubona kunaniye umwiceritse hasi umubaza impamvu yakunaniye ese wabuze iki ese niki nagukoreye umusaba imbabazi sibyo mube romance mu rukundo mukunde nyine mwumve ko n'Imana idukunda nawe kunda umuntu mukunda ari umwe wijya kwirwa muhadika nkunda runaka aronda gukunda no fata umuntu umwe niwe w'ingenzi mu buzima bwawe nujya muri beshi umutima uzatsa nkaho uri mu ruziga urwo ruziga rurimo imirongo myinshi umurongo w'umusukuzaje ugenda uvaho niko uzaje ugenda uburi gupfa bukibuke dufata umwanzuro mu rukundo twishaka kwereka abantu ko mu buzima bwacu turabanzi b'urukundo abantu barahindutse bumva ko nta rukundo ruriho urukundo ruriho ahubwo tugire turugarure dukundane njye ndabashimiye cyane teta wenda aragira icyo abongeraho mbere yo kugira ngo mbashimire niba ari ikintu ushobora kubongereraho wababwira sinzi cyambere nuko mbakunda kandi mujye mukomeza mukurikirana ibiganiro byacu buri munsi kuva kwa mbere kujya ku wundi wa mbere buri munsi every day everything buri munsi ngere reka mbashimire cyane nitwa Stone w'abanyarwanda inshuti y'abantu ikigano cyacu ni love ndetse n'inshuti yanyu teta bakobwa muzajya baho cyangwa basore mu mwumve mbese muzajya mutwumva twese sibyo mudukore subscribe share ndetse na comment nyinshi mutubwiramo dukeneye natwe ibi muduhe n'inyunganize muduhe inama muduhe inama namwe z'ibyo twajya tuvugaho kugira ngo abantu babashe gusobanukirwa ibi tuzajya tubatumirira abantu benshi batandukanye abakobwa amakupure nkuko nabibabwiye mu kiganiro cy'ubutahana bahaye niko tuzajya tuba tubanya njyewe namwe bwa buri munsi kamashimira cyane witeka akomeze kubana namwe kandi ngo zanyu zikomeze gukomera witeka kandi akomeze kubahaza mushime ibyo mufite mwishaka ibyo mudafite ahubwo mukore kugira ngo mubone ibyo mushaka ariko mutabikuye mu maboko mabi reka mashimira cyane babwira ati muhora na mahoro y'Imana mukomeze mukurikirana ikiganiro love